Mabuja, mbere yuko twinjira, banza umbwire icyo ngiye gukora. Ngaho reba ukuntu byabaye. Ubu se wowe umara iminota ingahe ku buryo yagusangamo? Timote! Ariko rwa mabuja rwowe ruraza rukomeza ruraba zirafite z'uko sasa nirurangiza ngo Timote, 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 Timote se n'akana kanyina. Ariko mana, uru rukozi mpora mpamagara rukanga kwitaba koko, ariko rurabeshya, umunsi umwe nzarwerekana. Ariko Timo, njye mba naguhamagaye ntabwo uri kumva. Ariko mabuja, nawe ibyo kugomeza umbwira ngo ngufashe amaze kubirambirwa. Sibye n'utu turyo muhereza umuntu gitumye muhaze, ubu simba naravuye muri uru rugo kera. Amezi 4 mutampembe. Maze kubirambirwa rwose. Ibyo by'amafaranga n'ubivemo, ahubwo ngwino nkwereke akantu. Amaye mabuja, ibyo bintu kuri kubivuga nkumva ngize ubwoba ra, ubwo birasanzwe. Nta gitangaza kibirimo yewe. Ni uko hari akantu kabaye mu cyumba cyanjye, nagira ngo uze ukankorere. Ariko mabuja, ibyo bintu uri kuvuga njye ndi kumva bidasanzwe. Harya si ubwa mbere ndaba ngeze mu cyumba cyawe ra? Yego, ni ubwa mbere. Ubundi si ikibazo kiri hehe? Mabuja, ibaze nk'ubwo bose azazemo, ubwo ntiyankura iyo kure. Ubu se wowe umara iminota ingahe ku buryo yagusangamo? Numvira rwose mabuja, wowe uravuga ngo iminota ingahe? Kera ntarabona aka kazi, uzi ko banyishyurwa nkajya kubafasha. Ngaho ngirira vuba, ndumva ndi gupfa, gira bwangu bose ataraza. Kubera gushyuha. Mabuja, ko wambwira ngo nibyo kugufasha nkaba numva uri kubyishyira, ibyo bintu biraganishe. Ibintu wowe nusanga ari ako kantu uragakora, nusanga ari nanjye uramfasha. Ariko mabuja, nagira ngo nkubwize ukuri ko ibyo bintu ntabikora. Ariko yego kera narabikoraga, ariko nagiye kwihana. Ubu nijya gusaba Imana kano kazi, nayibwiye ko ndazongera kubikora. Ariko ubu nta soni uba ufite igihe ubahera umvugisha amagambo angana gutya? Turava tugenda. Ubundi mabuja, mbere yuko twinjira, banza umbwire icyo ngiye gukora. Ngaho reba ukuntu byabaye. Mana, nubwo navuze ko ibintu nazabisubiramo, ariko nari nabikumbuye. Mabuja, natujyana nk'iki tuntu nikoreye. God have mercy upon us.